Wowe tubwire cyakuzanye hano uyu munsi. Ibyo byose nawe amaso araguha. Cyo cyatuzanye hano. Kwaje kwamagana ubwicanyi bukorwa mu karere k'Ibiyaga Bigari. Bikamagana umuperezida ubikora kuva yahagera amahoro yabuze. Uwo ninde se? Kagame. Perezida Kagame w'u Rwanda. Mukagomba kuza kumwamaganira hano imbere y'urukiko mpuzamahanga hano mu Burundi. Urukiko mpuzamahanga muri iki gihe twagize amahirwe tubona rusigaye rwarahagurukiye kudufasha guhagarika abantu bategesha igitugu kugira ngo nibura abaturage bashobore guhumeka. Twa twarabuzanze twabariza ese nkawe ku giti cyawe bakubwiye bati Kagame koko nguyu twamufashe wowe icyo wamurega ni iki ku giti cyanjye? Kagame yatsinze ku ntambara yica abantu, amaze kwica abantu uziko inkurikizi ze zate hari umuntu wiwanyi waraguguyemo wumva warega ko yishwe na Kagame? Abo navuga ntibagira ingano, ni benshi. Umuryango wanjye ni mwinshi cyane wapfuye, cyane cyane umuryango waguye muri Congo aho yakurikiranye impunzi zariyo ashaka kuzica mu mashyamba. Ubwo uko yicaga impunzi niko yicaga n'abanyekongo. Ibyo rero byarakomeje kugeza n'uyu munsi. Iyo abantu baza kwigaragambya hano babagira ngo berekane Kamemu ko ikibazo gikomeye, kuko yarabikoze ntahagarara na n'uyu munsi, umunsi kuwundi, umunsi kuwundi. Ibyo rero urumva abanyarwanda barashize, abanyarwanda buri munsi barapfa. Ajyadukire muri Congo guhera muri mirongo intambara ya kabiri ayitera kugeza n'uyu munsi, uzi ko nta munsi w'ubusa. Nawe murabyumva Kamemu, ibyo bintu rero tukumva nta handi hantu twabigeza uretse ku bantu bafite uburenganzira bwo gucira abantu ibihangange imanza, nk'uko n'abandi baperezida muri iki gihe basigaye babazana bakabacira imanza. Icyo kibazo cyatumye tuza, ndavuga nti ibyo byose Imana yabaga yabidufashije, bakatwumva bakatwumvira ikibazo bakarenganura abantu, kuko abantu barapfa cyane rwose.